Amezi 2, 3, 5. Ubwo amazina y'abapplyinga cyangwa tuyagarukaho. Tuzagenda tuyagarukaho, cyane ko Rayon Sport bavuga ko ngo byanze bikunze barifuza ko ku cyumweru bahagera bamaze guteruranya umutoza. Ok, Bishop, dushyiriyeho imyitozo ya APR tuyerekezemo. Rero ndasa mbwira ibiriyo rwose. Nyambwira ari wowe. Cyiza mbifiteyo. Si wowe uyikurikiranira hafi. Ntiwigire hafi nkande se si imyitozo ibandanyije yitegura Mukura. Iyi Mukura se ko ikunda no kubakubaganira? Nta kidasanzwe Harimo kiriyo. uburwayi bukomeje kugenda bugarukwaho, kandi nabyo abantu benshi bakomeje kwibaza ngo ese umukinnyi azagaruka ryari? Ubundi nta bindi. Abakora imyitozo ni babandi Batari mu makipe Abandi y'igihugu. bari mu makipe y'ibihugu. Azahura wenda n'ikibazo cy'abatari bari mu ikipe y'igihugu, ariko urebye afite abakinnyi hafi ya bose. Abanyezamu batatu barahari, haba kabiri uretse mu Borenga nyine ntabwo ari. Abazamu ni babiri bahari. Pierre ntawe uhari. Ntawe uhari. Wawe. Urumva Kagege niwe udahari muri axe, Yunusu nawe ubwo urumva yajyanye n'ikipe y'igihugu. Na Ruboneka. Ndetse Na na Barafinda. Claude na Ruboneka na Barafinda. Ubwo Ariko hakaza Denis Omedi, hakaza na Kiwanuka. Oya Ronald Sekiganda. Sekiganda. Undi baramuhannye, urumva ntahari. N'ubundi ntahari. Urebye nyine liste, uretse ko wenda bataradahari, ashobora kuzaza, ashobora no gufata na risque akavuga ati reka nyinisha abo nasigaranye nzi bameze neza. Abo yasigaranye hano se kandi nta mwataka urimo? Toga arahari. Toge arahari. Urumva akavuga ati Mameri Dawe arahari. Akavuga Denis witwa Denis Hakimu Kiwanuka arahari. Hakimu Kiwanuka arahari ku ruhande rumwe. Akavuga ati Ramazani n'ubundi njya mugeragezayo arahari. Ko Mukura irakomeye, attention. Hanyuma se ubwo nko muri defense wafata iyo risque yo gufata abakinnyi babiri bose ba Siyo yarahari, nuza Akimu niwe sinyamukoreshaga. Oya, ari kuvuga muri axe. Axe nuza arahari, uyu mwaxiyare wa APR wundi. Nduwayo se? Oya. Nduwayo Atari na Suwane. Nduwaye, Suwane na Krema. Na Uko Krema. byagenda kose Nyine. Twese turamenyereye iyo abakinnyi bagiye mu ikipe y'igihugu yari bazima, iyo bagarutse bariyentegara nyine, ikipe ikabakinisha. Ashatse kuvuga ngo barananiwe. Kuko bo baba bari gukina, ntabwo ari ukuvuga ngo nta myitozo, nubwo bo baba bari ku gukina. cyumweru, ariko ashobora Hari igihe abo Ese ikipe izagera hano kuwa kane? Wowe kata kuwa kane ejo ahubwo. Amavubi azagera hano ejo. Numva azagera hano ejo. Bazagera hano kuwa kane nijoro mu masaha y'urukerera. Oya. Azahagera ejo hashyira kuwa kane. Ejo hashyira kuwa kane. Ni ukuvuga ngo Wenda baruhuke ku wa kane ku Ni manywa. kuwa Ku gatatu manywa. nijoro. Kuwa gatanu, kuwa gatandatu, nta cyatuma badakina. Oya, numva kuwa kane ku munsi wose bazirirwa baryamye, abaruhuke, kuwa gatanu bajye mu myitozo. Yoroheje. Kuwa gatandatu gatandatu bakora bakora undi. imyitozo. Ubwo n'abavuye n'iza Uganda nyine nabo bazaba bahageze, sibyo? Uganda se ahubwo, Uganda bari muri Algeria. Muri Algeria nabo nabo Barakina uyu urugendo munsi. rurerure, nabo bazagera nabo hano kuwa urugendo kane rutoroshye. cyangwa kuwa gatanu. Niyo mpamvu nakubwiraga, we agushobora kureba bano ba pasi, urumva akareba ba Lamine Ba. Biba gake wa muntu we, cyane cyane iyo ikipe nk'uko nguko iri gushaka gutsinda, ushobora gukora ibyo ngibyo Mukura ikaza ikakudanangira. Ariko ibyo ngibyo, ibyo ni na bya bintu by'iwacu byo navuga bye Hari twamaze igihe usanga nabo ba Denis kwiyubakamo Omedi hari igihe bitanashoboka. baba batanakinnye, hari igihe nabo mu makipe y'ibihugu Urwo bamwe na bamwe rugendo batakinnye. nizo ari naho hava impamvu zo gusubika imikino mu buryo butanasobanutse. Urwo match rugendo ku harimo cyumweru iminsi bazasubika, harimo iminsi 3, bakwangira harimo iminsi 3. amasaha Kuki? aruzuye. Nicyo ndi kuvuga, ariko ntabwo bikwiye kuba urwitwazo rw'umukinnyi. Kubera gutunwa swadi yabo n'abandi bakabona umwanya. Njye nibyo nakuvuga. Kuko ntabwo byagakwiriye kuba impamvu yo kuvuga ngo Umwanya umukinnyi ntabwo upfa arananiwe. Ntabwo ari bantu nabo bazaba bari kuri bench rwose ntibazasimbura. Mutangazaji, attention, umwanya ntabwo upfa kuwushakira Ese Leonidas. akinaga ku mukino nk'uwa Mukura. Leonidas, CECAFA n'ubundi yababuraga. Nk'uko Ntabwo yabazanye nawe agatsindwa. ni nko Ariko kuba ubwo bamutika urukumirwa. Wibuka ko batsinze ikipe ya Gicumbi nta nkuru. Kandi bose bahari. Ibyo Kandi bahari. Ibyo Noneho byabaho mu kuri mupira. Mukura none ijya inabakoroga, ibakubaganira. Nayo ntiri gutsinda, ariko Ntabwo ntawamenya. ntabwo ntekereza Hari yuko ukuntu umutoza ikipe ashobora gufata iyo risque hari ukuntu ikipe abakinnyi bahari. ikwitunarikaho. Nakubwiye ngo bizaterwa na événement ye, ukuntu ashaka Oya, kubigira. oya, ahubwo vuga uti bizaterwa n'uko azabona abakinnyi be baturutse mu makipe y'ibihugu Nuko uko abyeri bameze. mu kubyakira. Ubwo tuzanabigarukaho. Ariko turavuga squad ye, ashobora kubona ikipe yakina 11. Tuzabigarukaho. Twashaka Mu gihe abo ngabo yashaka kubaruhura. Reka nyine igihe yashaka kubaruhura. Njye ndumva 11. ntacyo mufite cyo kuvuga, mureke twerekeze muri Kiyovu Sport, kuko aho ngaho niba muvuga ngo abakinnyi nyine barahari, twerekeze muri Kiyovu Sport. Ndabeshya se? Yuzuye. Kiyovu Sport, ikipe irimo bombori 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 bombori, iraturuka ku byo twagarutseho ku munsi w'ejo, twakomotseho ku munsi w'ejo, byagiye ahagaragara mu minota ya nyuma yacu y'ikiganiro, aho David Nkurunziza, umuyobozi w'ikipe ya Kiyovu Sport, cyangwa se ibaruwa yasohokaga yerekana ko yashyizeho visi perezida ushinzwe ibya tekinike witwa Haji Obedi Manirakiza. Iyi baruwa yaje ikurikira igihe kinini cy'aba bantu basaga n'aho bagaragara mu mikorere ya Kiyovu Sport, abantu bakibaza bati: "Se aba bantu bagaragara nkande?" Uhereye kuri Obedi ndetse n'abandi tuza kugarukaho, bakavuga bati: "Ntawamenya," bati: "Wenda hari inteko rusange niterana, David ntibazaporopoza ko bagira gute, bamubera abayobozi." Ariko nyamara bikavugwa ko David bamubera abungiriza, ariko bikavugwa ko David déjà yari yaramaze kubemeza nk'aba nanjye kuvuga ngo nk'abakozi, nk'abayobozi bagomba gufatanya muri komite executive ku munsi w'ejo. Ariko muri icyo gihe abantu bakomeza gusaba inteko rusange, David ko habaho inteko rusange. Aratsimbarara. Aratsimbarara, yanga kuyitumiza, abantu nabo baricecekera.